Ndabona warabaye icyuki. Muraho neza. Ibanga no kwisobanukirwa. Ko mbona wabaye ihoho. Uravuga iki? Ndaje nkubwire ibanga. Ahira. Sinarinje iwanyu. Ego mana, uje kundeba. Ubushize se ko twatandukanye nabi, umbwira ngo reka reka, ngo ibintu by'imyaka, ngo nigize ibiki, ngo narasobanye, ngo none se nawe waje kumenya ko burya imyaka nta kintu. Ngaho genda, ariko nyine ngiye kugusigaramo njyenyine nagira neza, ariko nyine ubu twumvikane neza ko ugiye kugenda, nugaruka nuguhita unjyana Igisenyi. Abantu babibwiye numva ni byiza, ngo hari ukuntu amazi agenda yibirindura yongera yibirindura. Imyaka ni imibare. Urabimenye? Urambona ute? Sigaye nkora agasiporo, sigaye narayobotse ibyatsi nka gombo. Gombo ni ibintu bitwara inda, ariko uri kumbona iyo umbona ejo nari natebeje. Njyewe Jackie narisobanukiwe, noneho hari abantu nshobora bakavuga ngo urabona umugore akagenza ko yigize neza umugabo afunze, ariko yenda gutaha akagenza. Yibirindura. Nturajyayo? Nzakujyana. Uko ubizi se naba narajyanyweyo nande, niho uzanjyanayo nyine ahubwo. Mbega umuturage, nzakujyana. Uzajyana ejo bundi nuhembwa, kandi mfite n'abantu n'abandi bantu tuzahura, dufitanye gahunda nyinshi nyinshi, ubwo nyine uzaza ufite amafaranga, kwese kuzaba kwapfuye se. Ahubwo wowe ngase ba wicaye, ahubwo se uragiye ba wicaye. Ba wicaye ariko nkomeze nkubwire, wicaye nkubwire. Mperekeza tugenda ngende. Mbabarira umbwire neza ngo harya ngo ni iki wanyoye? Ngo ni combo, ngo ni gombo. Gombo se ni ibintu bimeze nk'imisozi, birarenduka ariko do. Byose byaragiye. Oya, banza ubimbwire neza. Neza ayo ngayo. Reka twicare kwiribuye dore ni tuganirira aha ngaha n'ubundi dore mu rugo ni kure. Reka twicare aha ngaho umbwire. Hanyuma ngo ibyo bintu bigatuma kamanze nturu uyu mutwaro, nizaniye utugari twe twotse. Tahira. Ubu turejeje. Umva urakoze, ngiye nkunda bitarakomera. Ntabwo birakomera mu. Nizeye ko aribyo wazanye. Ngiye kukuvira imuzi. Ya nshuti yanjye mama Nadine y'i Kigali yaransuye. Nsanga agiye kuri taye. Ntuzi ibibuno yari afite n'ibinyanyanza n'ibicaca n'ibiki. Nuko arambwira ati reka ngo yibanga, abagore twarisobanukiwe tugomba gusa neza. Arambwira ati buriya iyo utagabanije ibiro umugabo abona ushaje akaguca inyuma. Noneho tekereza wa mugabo wawe w'umusore, reba uko ungana, reba urwo ruta, ndeba noneho ndahigira. Hanyuma rero maze andangira gombo. Ngaho mbwira iyo gombo rero. Nzakujyana mu isoko nyikugurire, bayiteka mu mazi, gombo ukayinywa, nubwo birenduka ariko ntibibiha. Urayinywa ubundi umva ukabura urwenene. Nibi bikagenda. Nibi. Ubuse ntabwo uri kundeba. Nibi. Icyo utabona ni igiki? Ntunze Jackie se? Waranyibagiwe cyangwa? Wandangeje ubusirimu. Ko numva nakugije guhamiriza ahubwo ugahita. Wambonye? Ko birakomeye noneho. Wagize ugira n'ubwenge kuva cyagiye tuganiriye bwo guhita ujya gushaka na telefone kugira ngo nawe urebereho. Shagicana agiye mbitekerezaho. Ariko mfite ikibazo, nukomeza kwitaho gutyo kandi umugabo afunze, abantu ntibazakwitiranya bakagira ukundi bakabitekereza ukundi. Mbikora nta yindi mpamvu ari kugira ngo nse neza nakagenza naza. Nukura azasange yarasize umugore usa neza. Reka ahubwo wowe uri n'umukobwa mwiza urumva. Urako ibyo nakubwiye byabaye byose. Ubwo sinakoze umuti. Ahubwo nanjye undangiye ndaje ngiye kuzajyana. Kagenza naza agasanga. Yego ko bizaba ari ibirori. Ndamutegere n'uba afite amatsiko. Ariko rero namugiriye nanjye ndumva ariyo. Ikindi ubu tuzakora na siporo. Siporo nayigabanya ibinure. Oya oya, abantu bangana rwose bakora siporo. Uza nakora iyi. Mfite umwana w'umusore udutereninga, turi abagore nka batatu. Muriruka se, murabyina se. Gusa ikibazo harabanze kwambara amapantaro, bazana n'amajipo n'amakanzu. Nanjye banza nzazana ikanzu. Yiki se? Se ntabwo wabonye ukuntu naje nambaye? Ubu se ntunzi mu bigutiya n'ibitenge. Umva nanjye rero nzaza unjyaneyo, hanyuma hariya abantu kwiruka. Turiruka. Ko numvise birivuga ngo umunyabyaha yiruka nta kimwirukansa, ubu nanjye nziruke nta kinyirukaho. Twebwe turiruka ngo tugabanye ibinure. Tugire amagara mazima. Ibyo ndumva ari byo. Nubwo ngana gutya wa mugani ndumva nashyiramo, hanyuma nkaniruka kugira ngo nyine mbashe kumera neza. Urakoze. Tereka bo. Ndebera Foromina ndebera abacyabyoza ko Foromina asaziye mu mbyaro neza neza kandi ni ukuri burya twashakiye rimwe uko tungana none rebera agiye kubyarana n'abuzukuru. Uriya twite ni wa munani. Kubyara minani. Baba we. Nanjye kwita kuri ibigori byanjye. Sawa ubwo sinyigeze iwanyu nyine nanjye reka nsubire mu rugo ntacyo. Nanjye kuri butike ahubwo ngiye guhita nkomerezaho nyine. Mama Koko. Rero tube tuganira. Ndabizi urananiwe. Kwa muganga se n'iri zuba urumva umeze ute se? Reka aho izuba ntabwo rirasigamo. Uriya wandebye gute? Warebye turimo turazi ukuntu uriya mugore ari umwirasi. Dusanze ba Jackie hariya baganirira. Urambana nangwa araduseka ngo turabyara tujye kujyana. Oya ye buriya ibyo baba bavuga mba byumva cyane. Kubyara ntago byanze ariko ubukene ntago twazabukira. Reba ipataro mba nambaye uri kuyibona, reba n'ibirema gusa kabwaye nka nase aragira ngo tuzahere kuri bara babiri nka bara yabyaye. Akareka nje nzajya nibyara nkuza mu bintu. Ibyo bari abagore bakubwira nukuri kuriya umugabo we yaza kuba adafunze nawe abamaze kubyara nkuko kubivuga, ariko kubera ko bamufunze nyine ni kuri byagenze. Uvuze gutyo uranyibutsa harya Kagenza bamukatiye ingara. Kagenza icyo nzi nuko amaze imyaka 7 afunze. 7 arayimaze. Usigaye usindana mu gitondo. Rero ni ukuri ubwo Kagenza afunze yasize umugore w'intwari. Waramboneye urugo rw'ukuntu rukomeye, abana be bariga neza nta kibazo bufite, naho twebwe ni uguhora mu mbyaro. Ariko uretse utagwa reka nkwereke mfata neza gutya sibyo, noneho tugende. Gerageza kugenda neza ariko reka mushyire hasi wowe gusa wirebe ndaje nkwereke. Urakora iki? Ndakora iki? Urabigenza ko nkuzi ko tubana ko sanzwe nkuzi ngaho mbwira ikintu nizenga mufite. Ndakora iki? Nzajya nirirwa mu butayu. Ujya gukora iki se mu butayu kandi madamu mwiza? Gukora iki? Wowe uzareba imyanzuro nzahakura. Ndategereje imyanzuro yawe. Yemwe kwa Gakwana. Muraho. Uraho neza cyane. Mama Koko umeze ute? Kugira ngo sinkwanduze utari ndimo ndagaburira abantu. Nta kibazo natwe niyo mirimo yacu tuba turi. Hakira agatebo shika hano. Nanjye mbe ndubuta agatebo hano. None se mama Koko abana baraho? Baraho munsi barabyana. Nanjye mbakuryamishije. Ariko sikundi umeze nk'uko. Bamujyanama. Ubusa nibwo ukibibona? Nyabu nibwo nkibona reka sinjya menyine. Maze inda n'imvutsi iri hasi ariko iramisha. Noneho niba nzamushyitsa hasi. Harya ni yakanga. Ni ya karindwi. Imyaka ingahe mama Koko? Imyaka se. Ese wagira ngo mbere n'ikijyana. Wagira ngo mbigenze. Ariko se nyabu. Nta nubwo ujya wumva inyigisho. None se mbigenze? Ndabona nkabona agapira. Umugabo wese mubiganira. Gusa Gakwandi ugira ngo tuganire. Gusa nzabwira Gakwandi ngo ngwiki. Ko mujyanama nahomba. Gakwandi arahagana. Koko. Karame. Yebara. Enda ngwino wumva hano mujyanama arimo aragushaka. Twabonye umushyitsi se? Mwatugendereye. Kanicara tuganirize. Nzana akabaho rero uruhande rwanyu mu makuru. Yego ni byiza. Mumeze mutese? Tumeze neza turashima. Abana bari bagiye gushaka urugiye kuhira amatungo se? Oya, hari urugi rufite ikibazo mu gikari, nari ndi gutera akarangi ahantu hagiye himigese, kuri akara kantu nari ndi kuvanga irangi. Mu magare ibyo ndimo. Yego. Sanze rero naganiraga n'umufasha wawe. None se gakwa? Karame. Ko mbona hano ibintu nabonye ndabona mama Koko atwite. Aratwite kandi ni umwana wa 7. Urumva atari ikibazo? Nge kuri nge mba numva twaranakabije ariko yanze kunyumva. None se ko nanjye yanze, ese wowe wakwemera ukemera inama nkugira? Amambere yarambwiye ngazerekeza mu butayu namara kubyara, ariko ngewe icyo mwambwira cyose cyatuma dusoreza aha ngaha kubyara nge nagikora. Uretse nkwereke ngiye kubanza ngo tugende neza, wikwiye kugenda gake genda. Se n'iwanyu ko nduzi naho ukuntu hasigaye hateye umuntu yagota taranahatuye. Rero kugira ngo umuntu akurikize gahunda zo kuboneza urubyaro nuko mwembi mubifatira umwanzuro, mukabanza mukabitekerezaho, mukabiganiraho, mukareba imbogamizi mufite. Kandi umugore aracyari muto, imyaka 28 mu mbyaro 7 urimo uramwica cyane. Niba ubona adashoboye gufata umwanzuro nkawe w'umugabo wawufata, ibigendeye yuko n'ubundi nawe ugira imvune zigendanye no kuganiriza umwana atwite mu nda, mugakangura ubwonko bwe. Uzahera ryari ukangura ubwonko kugeza ku mbyaro zigera mu 10 ugiye kubyara nyaminani? Ntakigeza hose ngo mbone uyu mugore murakeshi mwicaza tukabiganiraho, nkamugezaho ibitekerezo mba naganirijwe n'inshuti zacu, ariko yanze kunyumva. Ahubwo ngewe wanyereka umuyoboro nakora nge nk'umugabo, nge nkabikora kugira ngo dusoreze aha ngaha kubyara, nubwo igihe twatinze kumva tukaba twarabyaye benshi kandi ntabwo tubashije kubarera. Noreba ipataro namba ndabibona. Ahubwo se utanyingura njyewe. Ibi ibiki? Rugi. Hiti. Wasinze? Wasinze. Usigaye uri umusinzi? Wize kunywa inzoga kuva ryari? Nasinze njyewe. Aka ni akaga none. Yewe nasinze. Ninde waguhaye inzoga? Umwana utagira nyina nuko ameze agenda se bimeze maze kwigira gutyo. Naje ugiye kumbwira ngo njyewe abuze ko kunkubita njyewe. Mama ntabwo yigeze ankubita, ntabwo yigeze ambwira uko. Ubu abantu bose bazajya bavuga ngo kirerwa na se. Wabaye umusinzi? Ntaho ndi umusinzi njyewe ubwo cyambitse. Mbitse telefone yanjye. Ko mu mufuniko gusa se? Uramu umufuniko gusa. Telefone iri he? Telefone zirwaye se. Nabwanjye telefone yanjye mbitse. Wabyaye nabi ngo aramutswa n'abakwe. Niba uri kunkorera. Ibyo ngibyo ni ibiki njyewe, ibyo ni ibiki mwambwira njyewe. N'umugabo aboneza urubyaro. Abigenza ute? Wowe uzaze tujyane ku kigo nderabuzima bakwereke uburyo bwo kuboneza urubyaro ubwo ari bwo bwose. Hari ibigendanye n'ibinini, hari ibigendanye n'inshinge, hari ibigendanye n'udupira, hari ni byinshi cyane. N'umugabo nawe hari uburyo bamwigisha akabonereza urubyaro akarera abo yabashije kubyara. Ubyaye nabi we, yababa we. Use noneho mwoka byaramwe. Ibyo dusezeranye ubyumvishije kandi uzabyubahiriza. Njye nabyemeye rwose. Reka ngere mu rugo mama Koko mwihorere sigare mama Koko. Kandi intege afite nyiherekeza. Uzampamagare ndagutegereje. Ngaho nyaruka murakoze. Yego. Ariko rero mugane nubwo mvuga ngo mba naniwe nanjye nkwiye kuzagira ikintu ngomba gukora ariko kandi nzajya kureba Gicari ntundebe abana be barakuze kandi twashyingiriwe rimwe naho ngiye nuguhora mu mpinja. Reka ngende nimugoroba ndajya kureba Gicari rwose mubaze ibise nabwo nanjye maze kuruha. Njyewe ndabyemeye nzazo njyane kwa muganga nibashaka bazambwire ngo turagufunze burundu niba binabaho ntago mbizi nge ndabyemeye ariko sishaka gukomeza kubyara kuko nta bushobozi mfite bwo kurera abana tugiye kugira ukumva n'uwa karindwi aje ejo hashobora no kuza n'abandi nge ndabyemeye urakoze cyane ndagushimye.